Unitae,
Echa el mano, vamos que sí. A ver, ajustamos. Yes. Yes. Ajustemos gasto ya todo. Salate, el minuto. Ya se verá cuya. Cuando se llama base. Marcos. Shlomo, shlomo. Aleluya. Yes. Man is shame. Urimana kuru tayini mani uhanya na gitar chuzima mana numwanya mwiza umwanya imvura y'ubuzima igiye kumanukira ubuzima bwacu mana hari igihe ubuzima buza busa n'ubwumi hari igihe ubuzima mana igira neza busa n'ubwatatanye hari igihe mana igira neza ubuzima busa n'ubwaguye ku butaka bwumye ariko wowe nyine ni uzu meza imbuto nzima ma wowe nyine ni wowe uzugusha imvura nzima wowe ni uzugusha imvura kugira ngo imeze ubutaka wa mana mu izina ryawe Yesu Kristo amen.